ngana mutse muraho yambi batoto batantine yambi libeti mtv ndagarutse ngo twigane ikinyarwanda ingombajwi tuzigeze kure tumaze kwiga ingombajwi enye imwe ebyiri eshatu enye ingombajwi enye uyu munsi turiga iyindi ya gatanu zino ngombajwi tumaze kwiga enye twarazimenye dusubiremo ba ingombajwi ba ingombajwi ba ingombajwi ca ingombajwi ca ingombajwi da ingombajwi da ingombajwi fa ingombajwi fa izi zose twarazimenye kubera yuko tugenda tuzongeraho izi zose tuzongeraho izi ni ingombajwi twamenye twarazitsinze ijana ku ijana icumi ku icumi makumyabiri kuri makumyabiri twarazimenye tugenda twongeraho zino nyajwi ukoresha dushaka kongeraho a tukongeraho i tukongeraho u tukongeraho o tukongeraho na e aha izi ni mu cyapa cyangwa se tukongeraho iyi ayo mu mukono a tukongeraho i tukongeraho u tukongeraho o tukongeraho na e izi ni inyajwi inyajwi mu kinyarwanda ni eshanu a iyi i iyi u iyi o iyi na e aha muri abahanga mwarabimenye turagendana neza murabikurikira tugiye kurora ukuntu ingombajwi ha ha ko numva ugiye kubyitiranya subiramo bivuge neza ingombajwi ha hayikiragi hayikiragi bayandika gutya bamanura akarongo bakamana n'akandi karongo bagatambikamo iyi ni ha y'ikiragi washyiraho ino inyajwi a bikaba ha yari ikiragi itavugika itazi kuvuga ikiragi ntikizi kuvuga none ubu ya yabimenye ingombajwi ha aha ingombajwi bibaye ha aha hi hu ho hey twabimenye tubyandike hano okay ha hi hu ninde mwana urimo gukubagana ninde umwana ukubagana agenda yigireyo ha hi hu ho aha hey ha twabimenye aha ha hi hu ho hey aha ni muca mucapa tugiye kubyiga noneho mu muko mu mukono aha ha hi hu nimurangare mujye mukurikirana nimukarebe hirya no hino aha ho ho twayimenye aha na he aha ha hi hu ho he izi ngizi zo ni za zindi nababwiye twize twarazimenye reka twandike no mu mukono
no kumana karongo gutya aha ha aha hi hu ho na he. Abana beza, mukwiyamashi simwabimenye, tugiye kubikurikirana. Ha, hi, hu, ho, he. Mbega ukuntu ari byiza. Ha, hi, hu, ho, he. Muri abana beza, iyi ni ingombajwi ha. Musubiremo ingombajwi ha. Ha, hi, hu, ho, he. Hano ni mucha, muchapa. Ha, hi, hu, ho, he. Mumukono. Urakoze mama, metrese, bye, mes amis, urakoze, bye.